maze kwiyereka nukora ikintu icyo cyose nzagufungisha. So nagerageje uko nshoboye shaka inshuti, mfite manager wanjye witwa James aba muri Amerika, yaramaze iminsi aba mu Rwanda. Mamagara James, mamagara mu rugo, turaza twiga ku bibazo bya hano, ndababwira ati rero ikintu cyiza kitera akaduruvayo mu rugo rwa hano si uko turwana cyane, ahubwo tuba turi kuganira ku bintu runaka tutari kumvikana, umugore akavugira hejuru nk'aho ari gutabaza. Nkamubwira nti ariko kuki cyo kuvugira hejuru, wajya uvuga gake niba ushaka ko dukemura ibibazo ukareka kuvugira hejuru. Ibyo byose twarabirenze. Noneho tuza kwiha umwanzuro wo kuvuga yuko umuntu niyongera gukora ikintu kitasobanutse icyo ari cyo cyose, buri umwe wese azavamo. Vava njyewe nagiye ku kazi nk'uko mubizi ko kuririmba. Ngeze ku kazi nkahurira n'ibibazo challenge z'akazi zarizo zose, bigera mu masaa 9 naramuhamagara, ariko mu by'ukuri nta rundi rwango nari mufitiye, ntari nsinzi aho musize, nari ndi gukoresha buryo kibushoboka ngo nahe. So kandi urabizi ko gufunga ari mu masaa 8, so rero amasaha yadufatiyeho nkiri guperforming. Icyo gihe rero yarampamagaye ndamwitaba, ariko ntinumva afite uburakari bwinshi bwo kwita nshaka uburyo ndaza ngeze mu rugo nsanga afite uburakari bwinshi. Ndamubwira ati ariko se uba wibuka ko njyewe iyo mvuye hano nari ngiye mu kazi? Ese njyewe nari ngiye mu kabari? Ese mbese ngira ikintu nari ndimo? Arasara, biba ngombwa bya bindi nababwiraga byo kuvugira hejuru. Ndamubwira ati ariko ukeneye mani kujya uceceka ukavugira hasi. Ubwo nari ntangiye kujya nkeka ko ibintu nta kongera gutongana. Ubwo mwanzuro dufashe ni uko umuntu uzongera gukora ikintu cy'ubugoryi agomba guhunda umwanya undi. Ubwo nanjye ikintu nakoze, nahise mfata inzu ndayifunga, ndagenda njya kwirebero. Ngiye kwirebero, ngeze kwirebero, umuturanyi barampamagaye ati ariko se kuri kwimuka? Ati njyewe se ndi kwimuka? Aturi kwimuka. Ndababwira ati njye ntabwo ndi kwimuka, urabona hano hari ibintu hano hari n'imitako, ibiki, bitanda, ibintu byose yaratwaye. Ndangije numva nimva nkamusanga ahantu ibyo bintu yatwaye, ibyo bintu biri kuba ku kanya turaza kurwana, kandi niturwana amategeko arabizamo, sange ni njyewe uri kubiryoza. Ikintu nakoze